Jewe na Fanny je ku giti cyanjye kavuga ko dukundana. Kuza ati filime yanditswe na Bien Film. Ibyo yakubwiye gute baragaye mu cyagati naranditse filime ndandika ko tuvugana uko niyo ko yakubwiye gute sobanura ibintu yakubwiye byose kugira ashobore kubyishushura. Kuko ibyo navuze ari imbere ya ruhare nasubiye yuko filime twayanditse je na Bien Film turavugana uburyo twasegura igikorwa kwiga munyuma turandika munyuma mbere Bien Film ndanamuhana kantu w'agafana ati wakoze ku mwanya watanze dutegura ibikorwa igisigaye ni ukuza ukine yakubwiye yuko twafashanije kugira icyo tuyisange nimba narabikubwiye ibyo ejo niba ndabivuge kuko nta byigeze biba filime ni rwanje kuva ku ntangiriro kuri nyinshi nani cumi yatorewe uretse kumufasha nkamushyira muri filime nkanamufasha kumujyana aho ngiye hose ndagutase n'ibiki kandi niyo munsi tuza kwitegura namuhaye naga quelque chose. Amashimbeshi cyane kuri ino timu irakorewe na Abel Duran bafatikanije gukina filime bise My Family ubona ko baberewe kandi basa neza cyane kositime ya Danje Tenge ubona ko ari itariki ntibagiranwa na cyane cyane umuryango kwa Abel Duran ndetse no mu muryango w'utunyamafilime cyangwa amarelisi hano ku butaka bw'u Burundi. Njyewe niteze ko bazoyakira neza kuko ndi nzi ufata umwanya wanjye n'amasaha menshi n'iminsi myinshi n'amafaranga yanjye mba ndiko ndakora ikintu ugira abantu bashake kuri njyewe nibaza ko bazoyakira neza ariko n'ubundi babyakira nabi sinokuyahura umugabo nizeye ko bazabyakira neza kuko nakoze ibikorwa byiza ariko nanjye nizeye ko bazabyakira neza kuko ugiye kuraba kino gihe filime ndundi aho yari iri mu gihe giheze gushyika n'uyu munsi harayiho itandukaniro cyo gituma twizeye ko bazabyiraba neza cyane gusumba nuko bafite ubyibatse izindi mpano turazizana kandi ikindi abantu bose bakina filime ntibakwigwa muri filime imwe ariko harimo impano nyinshi dufisemo aha muri ino filime muzibonamo benshi kuko aba bari aha si bonyine bakinye ino filime hano ikindi tutazana impano nyuma gusanga nawe wese mubona hariho amasura harimo aba bose ba kerisi ntitwari kubwa kinani aba ba simo ntitwari kubwa kinani hariho benshi tutari kubwa kinani yari impano turazizana kandi no dukora nk'indi filime uzosanga twazanyemo n'abandi yego kuko bose ni bakora muri filime imwe nibaza ko ubu nyine sinamenya ngo byatwunguye iki reka nzobimenye igiye YouTube kuko hari igihe usanga harimo nazoyikunda kubera yabonyemo umusitari wiwe akunda Finaboy icyo gihe nzobibona muri kije n'amakomantere mugabo nyine sinaca mvuga ati inyungu mwarose ni iyihe kuba mwashyizemo Finaboy reka dufate yuko twamushyizemo nk'umukinnyi nk'abandi nk'umubogari kandi aberanye n'amaseri hano ikindi ni uko Finaboy yari yakinnye filime nibaza ko amafilime mwarimu mumenyereyemo ariko ni kenshi yagiye ambwira ati nifuza ko nanjye nakina urumva hagati aho yaraje nk'umuririmbyi kandi aza nk'umukinnyi anakeneye kugaragara muri filime ndende. Ikibazo wabajije cya mbere reka ndacite intererano wavuze ko ibyo gusohoka na Fanny ariko none uyu munsi twasohotse kuko twasohotse ntituri mu nzu hama sinzi ko bashatse kuvuga ko dushobora kuba dusohoka tukajya no kwicarana mu kabare rimwe turabikora nabyo turabikora turajya mu kabare tugashaka gusangira akabroshete cyangwa agafana ibyo tukaba twabikoze sibyo hama ikindi jewe na Fanny je ku giti cyanjye kavuga ko dukundana kuko ndamukunda akora neza akora ibikorwa byiza kandi n'umukobwa w'icabyenge rero ibintu bigora abantu benshi muri entertainment kandi ibyo nyine ari byo banga ryaho turi ko turagera muri filime ntibasobanukirwe Abel na Fanny gute kuko bamenyeranye abantu bakorana ku mwaka umwe yabavanye
ama bife bararimbye bakundana umwaka umwe ama bife ibitutsi mu ndirimbo yiki mugo twese uko twahisemo kuko twamenyekanye muri filime mu bihe twovuga nka bimwe twize ni gute icese twagize cyane ibibako twagiriwe ni gute twori bamwe tufise uko twahisemo kuri bamwe abantu bavuga cyane bagira iki kandi mutugira ibyo dupfa maze muze kwigira mu menya nk'abanyamakuru igituma rero avuga ko ni uko babona urumani cyane uburyo gukorana kwacu kwa Sanimabel aho kugeze n'ingene kubaduze hari abonezerwa ducanye no tugize bisi rero ni byo bararimbira kandi badatora kandi bazayafata byo bazotora cyo mukino cy'akazi nawe ndibaza icyo nicyo kitandabaje niyo naza kukivuga ko hanyuma kuko ni kwa cha filma wavuze filma yavuze ati mumushizemo nawe nibica bitanga ingufu gute n'ingufu afise mu muziki nabisubiye ubu neza ishobora guca mbega ngo ingufu bitanga ingana gute urabyumva ntawe ushobora kumenya ikindi wavuze yavuze ati filime yanditswe na Bien Film ibyo yakubwiye gute baragaye mu cyo ati naranditse filime ndandika ko tuvugana uko niwe ko yakubwiye gute nsobanurira ibintu yakubwiye byose kugira ashobore kubyishushura kuko ibyo navuze ari imbere niwe wari uhari nasubiye yuko filime twayanditse igihe na Bien Film turavugana uburyo twetegura igikorwa kandi nawe arambwira ati nagiye nkeneye kumunika muri filime kuko ndakunda uburyo ukina filime kandi n'umujyana nkeneye kumunika muri filime iyo twari cyo turayikora harazamo n'undi muhungu w'umukongomani n'undi mugenzi wiwe nawe rero turajya ahantu turayiga mu nyuma turandika mu nyuma mbere bya filime ndanamuha n'akantu w'agafana ati wakoze ku mwanya watanze dutegura ibikorwa igisigaye ni ukuza ukine yakubwiye yuko twafashanije kugira duce tuyisangire nimba arabikubwira ibyo ejo niba ndabivuge kuko ntawe byigeze biba filime ni rwanje kuva ku ntangiriro kuri nyinshi nani cumi yatorewe uretse kumufasha nkamushyira muri filime nkanamufasha kumujyana aho ngiye hose amagutasi n'ibiki kandi n'uwo munsi tuza kwitegura namuhaye n'aga quelque chose ati ku mwanya watanze akira agasore rero nubwo twavuga ko ariyo yanditse si ubwa mbere filime tuzigura amafilime yose akinwa ntabara y'uwo muntu yiyandikisha hari abantu benshi nibo batubwira batubonera ati ndashaka filime yanditse neza ndashaka ibizongera ko kuri ikibazo nababuze amahera nk'uwo mfasha Jeff Sawano nk'umu miliyoni bansaba ngo amafilime banditse ngo tuyashyire mbona tubwo buryo ntabwo mfise bo baranyura bati abdel turaje turimo imana yagezeje dufashe ndafise message mu ngoro igira mu bantu mfashe ifilime tuyikine byo nta n'icumi mfise mbwo tuyikine basi nzoyijemo iyo message igaragara ntabyo kuko ntabyo nkora ko nabyo bishoboka hariho n'abazana ibintu bakavuga ati maseka tumwe iyi iswari yanjye uyingurire uyikine ifilime ibyo birozuye nibaza yuko rero filime mu bintu yakubwiye nta nguvu n'imwe yaba irimo iyo utuma filime itwara na miliyoni kwandika byose byo ibintu bitaho ujya kugira ko ashyizeho nk'imiliyoni zitatu nanjye natanga zitatu none ibi n'ibi aho nari kugira icyo nishuri ni rero ni ugucura abavuzi kuko ntakibuze byo ni nk'icyo ngingo ariko uko biri kose kuba mwatwishyuye ariko no muri abantu musanzwe mukunzwe cyane mu gisata cy'amareresi nibaze neza yuko mutubwiye neza yuko kugura filime bibaho ibyo natwe ubwacu twebwe turabafata amasanamu cyangwa tuzinabahagaze ibibazo nabyo tuba tubutse kuko ntabwo tuba tubutse kuko si ibyo by'iwacu nibaze neza ko ari n'umuntu utanze kandi si ubwo ngubu filime atubwiye ariko ntihagaritseho duce turimba tubona ko turababaza natwe dufise amakuru ko tujya tubabaza nibaze neza yuko ushobora kuba ngubu filime yarabihutse cyangwa ibindi bintu ariko ibiri kubera ko kandi ku mwenda utanga umuco nibaze neza ko ntibaze neza ko ntibaze neza ko benshi abantu bakina kandi babakunda urakoze cyane n'abashyitsi kuri filime twakunze turimo gukurikirana habonetsemo nka veyo meti yubarindi ubutabuzi bwa buri muntu wese uri kuri isi cyane niba wundi muntu wawe ufise uri kutagaragara irya poroje y'irya filime yari poroje ya rtb ntabwo yari poroje y'abandi nicyo gituma ntari gushobora guhamagara abatwara fagose ngo bayikinemo hano kuvuga icyo gusaba kare na adeli nacyo abeli n'umugenzi turakorana kandi dukorana neza tubanye neza ntidusohokana nk'uko abantu babyibatse ariko dusohokana mu bijyanye n'akazi n'umubano mwiza
oya yari iyamise no kugira ngo ndagufashe abage bandi kubera ko harimo abatabimenyereye cyane mugaje cyandagaragaraho hamwe na meda kugira dushobore kubafasha yaza ko sinabura yuko abarundi bo bari mu bantu badakurikirana filime mu bandeshi abarundi barakunda filime ndiyondi kuko je ndabona mesaje ndashi nihamya ndashi byemeze ko abarundi bakunda filime ndiyondi kuko nibaza ko kuva tubaho mu bwambe cyo gukora filime karuka ma views bimba majana twa tumenyereye mu bindi bihugu mugo twa filime zacu zirafite ama views bimba majana bivuze ko badukunda nimba abantu bagera bimba majana bashobora kureba ibikorwa niko wabikunda abo batazikunda sinibahatiremo kuko niwe ukubwira ko wewe udakunda inyama ubundi umuntu aguma zihata ngo uzikunde ujya ucuzijya kandi utazikunda nimba ari umuntu adakunda filime sinamuhata gukunda filime nimba adakunda filime akunda umuziki aha muri iyi si kuri tubayeho umuntu wese afite ibyo akunda na televiziyo yo mu nzu umwe wese usanga afite ati jenga ndi umupira nza kuraba haje umupira ubundi ugasanga ajya kuraba haje tiyatere kubera niyo akunda muri mu nzu imwe ubundi ugasanga aza kuraba haje amakuru niyo akunda rero sindi buhate umuntu ukunda filime ku nguvu abayikunda barahari kandi turabishima ko bazikunda turabishima ko bakunda filime sinoza rero kuvuga ko abarundi badakunda filime oya murambeshe icyo twabuze twosaba leta ni byinshi mugabe muri biki nuko leta ikintu cya mbere na isaro ni gufasha itegura ikintu igikorwa ngaruka mwaka tujyanye na filime mu Burundi kandi giteguye ku rwego rw'igihugu ndabona barongera abantu bazanye bagira iki abantu babijejwe abantu bakoze amafilime mu mwaka kanaka bagira itariki kanaka zize ziraza bacagura umuntu yakinye neza bamuhaga shimwe nashaka ibihumbi ijana mugabo izo mufasha uwo muntu kugira izina kubera byoba hari fiyeri avuga ati narakoze filime nziza mu Burundi ariko mu Burundi nta kintu na kimwe gihari cyemeza ati umukinnyi mwiza mu Burundi ni inde wa filime ntawubaho ariko mu bihugu byose biraba muri za Tanzania nk'uko babivuze haramba ibyo bita sinema zetu buri mwaka biraba bagatora filime ya mbere nziza ku rwego rw'igihugu bagatora umukinnyi mwiza ku rwego rw'igihugu kandi biri n'imbaraga y'igihugu za Nigeria hose biraba ahantu hose biraba rero leta nayisa idufasha uko abajejwe urwaruka ngo dutegurire ikintu nk'icyo cyo kudushigikira ngo babakoze hama muri Tanzania ibyo nakoze yo barabizi hari filime nakoze yitwa filime izo za vuba ni Afterlife mu minsi mike ubirikira kogo ikira nyanyugo narabisiguye cyane naratahanze ibiganiro ku banyamakuru bigenza hanze barabizi byari byanjye muri Tanzania barabizi wengi ya mwaro sumani ya kubzimbo mwosi ok, mwita zana nage ukila filme kama na wikine, filme ni kia nina anyugwa mwisi limbe ya mzoi wana kwa filme ni kini ukiboye utashua kufura ati mwosu le ugimle ugizibinda kujani harige gitela, nichocho nene kusawari ndi ili ya bazo wani chocha tujani ariko yabaje igituma namarize imbere ya publike ni umunsi ubisanze umuntu hari umuntu wagiye warira cyangwa twenga ni umunsi kandi uko byabaye ni nako muhira abasanze baranze ngewe cyane ndarira cyo nahanura abantu bifuza gukina na Rirese icya mbere cyo nahanura ni uko cyane cyane ndavuga nk'urwaruka nibaze gukina na Rirese ngo kugira baboneke kuri ekara cyangwa kugira bitwa abasta cyangwa kugira abagiriki kuko no kumenyekana hari igihe bigutera ingorane ugasanga ni ibibazo nyine nkaca mvuga no ku bakuze cyangwa iki nibaze gukina na Rirese nka kurya wafata ngushoye igitoki mu isoko ugiye kugurisha mucyo ugira kuko sinema isaba kwihangana isaba umutima ukomeye kandi kuba ufite vision irengeye amahera irengeye kumenyekana nuko baraza agace gato mu kuvuga nk'uko ari my family umutwe wa my family we yakoze amanyanga we pasiteri amanyanga yakoze rero yamuteye kugira ingorane umuryango wose
bose babaye abanyanga bitewe na wa mutwe wa pastor wa manyanga ni kuvuga twige n'imbere umugabo yige kuba umugabo ubu mutwe nyene nuko imana ivuga burya umutwe uraye fake n'ibindi usanga byaraye fake bivuze yuko kuvuga ko atabandi bazima barimo beza barimo ariko ibyo twashatse kwerekana filime berekana cyo gutanga izina ntiwabibonye yose umunsi muzobona yose muzobonamo ibindi byose bitandukanye.